Inyanja Twogamo. Inkuru zicukumbuye imigambi minini y'ubutasi n'amabanga ameneka kubera kwitaranga kw'abashinzwe kuyarinda. Ubugizi bwa nabi n'iyicarubozo bikorerwa mu bwiru no kwangirika k'umubumbe dutuye ku mpamvu z'ubucuruzi. Byose bikurikire mu kiganiro Inyanja Twogamo kuri Catch Radio. Ku itariki ya mbere Gicurasi umwaka w'1776 abagabo batanu bahuriye mu gace ka Ingolstadt kari mu ntara ya Bavaria mu gihugu cy'Ubudage. Aba bagabo bari bayobowe na Adam Weishaupt w'imyaka 28 wari umwarimu wigishaga amategeko ya Kiliziya Gatolika. Aba bagabo bari bafite intego yo gushinga umuryango ukorera mu ibanga bari barahaye izina rya The Order of Perfect Pilister. Nyuma waje kumenyekana ku izina rya The Order of the Illuminati cyangwa se nanone The Order of the Enlightened, ni ukuvuga ngo ihuriro ry'abantu babonye urumuri, umuntu agenekereje mu Kinyarwanda. The Order of the Illuminati ryari rifite ibimenyetso bitandukanye biriranga, harimo igihunyira cyafatwaga nk'aho hari cyo gihagarariye ikigirwamana Athena cy'Abagereki, iki kikaba ari ikigirwamana cy'ubwenge n'intambara. Ikindi kimenyetso cy'akadomo kari mu ruziga, yashakaga kwerekana ijisho rireba ibintu byose ahantu hose. Ariko iri ntabwo ryari ijisho ry'Imana, ahubwo ryari ijisho ry'ibiremwa bikuru. Abari bagize Illuminati bavugaga ko hari byo bibaha ubutumwa. Tariki ya mbere Gicurasi, inama ya mbere ya Illuminati yabereyeho, ntabwo ari ibintu by'abagwiriye, ahubwo kuri uwo munsi nibwo mu bihe bya kera bizizaga umunsi w'uburumbuke. Mu gutangiza uyu muryango, Adam Weishaupt na bagenzi be bavugaga ko bari bafite umugambi wo gutuma ikiremwa muntu cyishima kandi kikigenga. Ariko ibi byari bugerweho ikiremwa muntu kibanje kuba abantu beza. Adam Weishaupt yashakaga kuzana impinduramatwara zari butume ku isi habaho igihugu kimwe, Repubulika imwe. Yashakaga kuzana imikorere mishya y'isi, New World Order. Kugira ngo ibi bishoboke, byari ngombwa ko imyemerere ya gikirisitu ndetse n'andi madini yose asenywa. Byari ngombwa ko za guverinema zose zo ku isi zirimburwa. Imikorere mishya y'isi yari butume abantu bibohora ingoyi zishingiye ku madini, imico n'imyumvire, ahubwo bakemera kubaho nk'abantu bareshya kandi babavandimwe. Ku ruhande rumwe, imitekerereze ishingiye ku madini yari busimbuzwe kutemera Imana ku bantu basanzwe, hanyuma ku bantu bakomeye cyangwa se bafite izina rikomeye bakagira ubushobozi bwo kwemera Imana nyinshi bitewe n'ibyo babona ku isi no mu isanzure. Mu bijyanye n'ubukungu, nta muntu wari bugira imitungo ye bwite, ahubwo komunisme niyo yari bukore. Isi nayo yari butegekwa n'abantu bake babashije kubona urumuri, ni ukuvuga Illuminati. Ngibyo ibitekerezo by'ingenzi abashinze Illuminati mu kinyejana cya 18 bagenderagaho. Gusa ntabwo Illuminati yamaze igihe kinini ikora, kuko abategetsi b'icyo gihe baje kuyisenya, ahubwo ibitekerezo byayo byarakomeje byinjira mu migani. Kugeza ubwo uyu munsi hari abantu benshi bemeza ko Illuminati ari umuryango uriho koko ukora, kandi ko hari na utegeka isi ukifashisha abantu b'ibyamamare muri muzika na sinema mu gukontorera isi, ndetse n'abategetsi bariho kuri ubu bose bakaba ari wo bakorera. Ariko se ibi nibyo? Nubwo aha tuvuze kuri Illuminati gusa, ibi bitekerezo bisangiwe n'indi miryango yitwa kwikorera mu ibanga iba hirya no hino ku isi. Gusa Illuminati niyizwi cyane kandi navugwa cyane. Mu kiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku mbaraga z'imiryango ikorera mu ibanga rikomeye cyane, irimo Illuminati, Freemasonry, Bilderberg Group twavuzeho mu biganiro byashize, Knights Templar, Ordo Templi Orientis, Skull and Bones n'iyindi. Ese kuki iyi miryango ibaho? Igamije iki? Ese ubundi kuki ikorera mu ibanga? Ikiganiro n'Inyanja Twogamo, nge ndi Christophe Kivunye. Kuva mu myaka ibihumbi ishize ku isi hakunze kubaho imiryango itandukanye ikorera mu ibanga. Imyinshi muri iyi miryango ikabizwi kwibaho koko, ndetse n'abayirimo bakabyemera ko bayirimo. Ariko ugasanga ibiberamo ndetse n'imikorere yayo akenshi bigirwa ibanga. Kuva kera abantu batandukanye biganjemo ibyamamare muri muzika na sinema bakaba barakunze kuvugwaho kuba bakorana n'imiryango ikorera mu ibanga, aho bamwe bemeza ko kuba umuhanzi runaka yarabashije kumenyekana akaba icyamamare hari aho bihuriye no kuba akorana n'umuryango nka Illuminati. Bamwe mu byamamare byakunze kuvugwaho kuba bikorana na Illuminati harimo Jay-Z, Beyoncé, Will Smith, Kanye West, Tupac, Lady Gaga,
Miley Cyrus ndetse n'umukinnyi wa filime Angelina Jolie. Kuva mu myaka 200 ishize, buri gihe mu kwezi kwa kane ubuzima bwa bamwe mu basore bakiri bato bagitangira kaminuza burahinduka. Buhindurwa n'umuryango uzwi nka Skull and Bones. Aha ni muri kaminuza ya Yale, aho bamwe mu bantu bakomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigira amashuri yabo ya kaminuza. Yale University ni imwe muri kaminuza zikomeye muri Amerika ndetse no ku isi. Umuntu uwo ari we wese ukandagira muri kaminuza aba afite amahirwe menshi yo kuba umuntu ukomeye mu buzima. Ariko nanone abantu benshi bibaza ibibera muri kaminuza, cyane cyane ibyerekeranye n'uyu muryango ukorera mu ibanga uzwi nka Skull and Bones. Ariko nanone ukamenyekana ku izina rya Brotherhood of Death, cyangwa se abahuzamugambi b'urupfu umuntu agenekereje mu Kinyarwanda. Uyu muryango ukaba umaze imyaka isaga 200 ukorera muri kaminuza. Ariko muri iki gihe cyose ukaba warabashije kugira ibanga ibikorwa byawo, ku buryo hibazwa uburyo wabashije kubigeraho, cyane cyane muri iki gihe isi igezemo aho guhanahana amakuru hari ibintu byoroshye cyane. Bivuga ko imigambi y'uyu muryango ari ya sekibi, kandi ko ibikorwa byawo byose bigamije gufata ubutegetsi bwose bwo ku isi bukajya mu maboko yawo. Abanyeshuri benshi bakaba bifuza kwinjira muri uyu muryango kuko baba bazi ko hari inzira yoroshye yo kugera ku nzozi zabo. Uyu muryango ukaba ukorera mu ibanga rikomeye cyane, ku buryo iyo abawugize bavuye mu ishuri n'ubundi baba batemerewe kugira icyo bawuvugaho. Not much because it's a secret. Aba ni uwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika George W. Bush na John Kerry, uwahoze ari umunyamabanga ushinzwe ububanyi n'amahanga. Aba bakaba barigeze no guhangana mu matora y'umukuru w'igihugu wa Amerika mu mwaka wa 2004. Mu gihe bari barimo kwiyamamaza, bombi babajijwe ku muryango wa Skull and Bones babarizwamo, dore ko bombi bize muri Yale University. You both were members of Skull and Bones. Umunyamakuru yabajije John Kerry ati, mwembi mwari abanyamuryango ba Skull and Bones ikorera mu ibanga, ese ibyo hari icyo bitubwira? Kerry yarasubije ati, nta kintu kinini bishatse kuvuga kuko n'ubundi ari ibanga. Iki kibazo kandi cyabajijwe George W. Bush, nawe yarasubije ati, uyu muryango ufite ibanga rikomeye cyane ku buryo tudashobora kuwuvugaho. Undi muntu wize muri Yale University ni Alexandra Robbins. Alexandra ntabwo yari muri Skull and Bones, ariko arangije kwiga yashatse kugira amakuru ayimenyaho kugira ngo yandike igitabo. Ni ibintu byamugoye cyane kuko benshi mu bagize iri tsinda batashakaga kumuvugisha. Nagerageje kuvugisha abantu barenga 150 bari muri Skull and Bones, ariko barenga kimwe cya kabiri barantunganyaga, bamwe ntibemere kunyitaba ndetse abandi bakambwira ko bazangirira nabi. Impamvu ni uko batemerewe kuvuga ku bibera muri rino tsinda. Aha rero byatumye nibaza impamvu uyu muryango ugirira ibanga kuri runo rugero. Ariko nubwo uyu muryango ugira ibanga rikomeye, hari amakuru amwe n'amwe abasha kujya ahagaragara, ndetse iyo ugeze mu masomero ya Yale University ubasha kuhabona ibitabo bivuga ku mateka y'abahuzamugambi b'urupfu. Skull and Bones ukaba ari umuryango umaze imyaka igera ku 190, ni ukuvuga ko washinzwe mu mwaka w'1832. Icyo gihe ukaba waratangiye urimo abantu 12 gusa. Guhera mu mwaka w'1879, buri mwaka mu kwezi kwa kane akaba aribwo uyu muryango wakira abanyamuryango bashya mu kizwi nka Tap Day. Buri mwaka uyu muryango ukaba winjiramo abanyeshuri bashya 15 baba bageze mu mwaka wa 3 wa kaminuza. Aba banyeshuri bakaba ari ababa barigaragaje cyane kurusha abandi. Kugeza mu myaka ya za 90, Skull and Bones ukaba wari umuryango ugizwe n'igitsina gabo gusa. Nyuma nibwo igitsina gore cyatangiye nacyo kwemererwa kuwujyamo. Kimwe mu biranga uyu muryango harimo kandi umubare 322. Bikaba bivugwa ko abagize uyu muryango baba ari igihe bahereye mu mwaka wa 322 mbere y'ivuka rya Yezu, bitandukanye n'ahandi ku isi. Amateka akaba yerekana ko mu mwaka wa 322 mbere y'ivuka rya Yezu aribwo umugereki witwa Demosthenes yapfuye, ndetse abanya-Atene bategekwa gusesa guverinoma yabo, ahubwo bashyiraho uburyo bushya bw'imitegekere aho abakire gusa aribo bari bemerewe gutegeka ndetse no kwitwa abanyagihugu. Bivugwa kandi ko uyu mubare ufite ikindi gisobanuro cyo kuba 32 ari wo mwaka Skull and Bones yashinzwemo, hanyuma umubare wa kabiri usigaye
bigashaka kuvuga ko Skull and Bones iza ku mwanya wa kabiri nyuma y'undi muryango washingiwe mu Budage. Uwo muryango wundi bikaba bikekwa ko ari Illuminati. Ikindi nuko isaha abanyamuryango ba Skull and Bones bagenderaho itandukanyeho iminota 5 n'iy'abantu basanzwe bakoresha. Ibiro bikuru by'uyu muryango bikaba byarahawe izina rya Tom cyangwa se Imva mu Kinyarwanda. Alexandra Robbins avuga ko bano bantu bafitanye umubano udasanzwe n'urupfu. Muri inzu yabo bahaye izina ry'Imva harimo ibikanka, abagufa n'uduhanga tw'abantu. Basa nk'abantu bakunda urupfu cyane. Ku nkuta z'inzu hakaba handitseho interuro igira iti "Memento Mori", ujye wibuka kuzapfa. Bakunda kwifata nk'abantu bari hejuru y'isi yose. Bivugwa kandi ko mu biro bikuru bya Skull and Bones harimo bimwe mu bikoresho byo ku meza bya Adolf Hitler wigeze gutegeka Ubudage. Mbere yo kwinjira muri uyu muryango, abanyamuryango bashya basabwa kuvuga amabanga yabo yose. Ibi bikaba bituma umubano n'ubwumvikane hagati yabo birushaho gukomera. Ariko mu by'ukuri ibi biterwa no kuba buri wese abatinya ko amabanga ye yashyirwa ku karubanda. Ariko ngo ku rundi ruhande bituma ibigo by'ubutasi nka CIA bibasha kumenya abantu bavamwo abakozi beza. Nkuko twabibonye mu ntangiriro, Illuminati wari umuryango washakaga guhindura imikorere y'isi. Ntabwo ari Illuminati gusa, kuko imiryango myinshi ikorera mu ibanga akenshi bishaka kuzana impinduka. Ntabwo ibyo wabigeraho udafite ingufu zihagije. Niyo mpamvu usanga abagize iyi miryango biganje ahantu bazabasha kubona izo ngufu ndetse bakabasha no kuzikoresha. Hamwe muri aho hantu ni i Washington DC, umurwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivugwa ko imiryango ikorera mu ibanga irwanirira gukorera muri uyu mujyi, kuko ari cyo cyicaro cy'ubutegetsi bw'isi. Umuryango umwe uzwi nka Freemasons ukaba ufite akarusho ko kuba ari wo wubatse Washington DC mu ishusho ryawo, mu gihe undi muryango nawo wabashije kwinjirira ubutegetsi bwa Amerika kugeza ubwo ibimenyetso byawo byashyizwe mu kirangantego cya Amerika ndetse n'inoti y'idolari rimwe. Uwo muryango ni Illuminati. Ku inoti y'idolari rimwe usangaho bimwe mu bimenyetso bya Illuminati, harimo ijisho rireba hose, igishushanyo cy'igihunyira nacyo cyakoreshwaga na Illuminati, ndetse n'inyenyeri 13 bivuga ko zerekana inzego 13 umuntu agomba kunyuramo kugira ngo abashe kugera mu nzego zo hejuru za Illuminati. Dusubiye inyuma mu mateka ya Illuminati, uyu muryango ukaba warashinzwe mu bihe ku mugabane w'Uburayi no mu Budage by'umwihariko, hari harimo kuvugwa ibibazo bitandukanye byageraga ingaruka ku baturage. Nubwo yigishaga amategeko ya Kiliziya, Adam Weishaupt washinze Illuminati ntabwo yari umupadiri. Ni nawe wenyine utari umupadiri mu barimu bose bigishaga mu ishuri rye. Adam ntabwo yari yishimiye imikorere ya Kiliziya, by'umwihariko imwe mu myemerere yari ifite, akaba yarifuzaga ko habaho impinduka. Ariko yari ataramenya uburyo izo mpinduka zashyirwa mu bikorwa. Icyo atifuzaga ni uko izo mpinduka zatuma hameneka amaraso. Yasanze uburyo bwiza bwo kuzana impinduka ari uko leta zisenywa ubanje kuzinjirira, ukabikora uziturutse mu imbere. Yasanze rero ibi yabikora binyuze mu muryango ukorera mu ibanga. Adam Weishaupt yavugaga ko kumena amaraso nta musaruro bitanga. Icyari gikenewe kwari ugufata Sekibi ukamuzirika amaboko, ukayobora udakoresheje ikiboko. Niyo mpamvu abategetsi bo ku isi bagomba kuba bashagawe n'abantu biteguye gukurikiza umugambi mugari wo kuyobora ikiremwa muntu mu nzira nziza. Adam Weishaupt yashakaga gushyiraho umuryango ukorera mu ibanga. Kugeza icyo gihe aho mu Budage habarizwaga imiryango ikorera mu ibanga myinshi. Abenshi mu bayijyagamo babaga ari abantu bafite ibitekerezo bishobora kutakirwa na benshi muri sosiyete. Uyu ni Heiko Ernst, umuhanga mu mitekerereze ya muntu. Icyo gihe imiryango ikorera mu ibanga yahuriragamo abantu benshi bafite imyumvire itandukanye, harimo abashakaga kuzana impinduramatwara, ababuze uruvugiro, abari bafite ibitekerezo bitamenyerewe n'abandi. Aba rero bajyaga mu miryango ikorera mu ibanga kugira ngo babashe kuvuga icyo batekereza nta bwoba bafite bw'uko bazazira ibitekerezo byabo, cyangwa se bakanagerageza gushyira mu bikorwa ibitekerezo byabo mu buryo umuntu yavuga ko bworoheje.
abanyamuryango ba Illuminati bose barwanyaga ubutegetsi bwa cyami ndetse na kiliziya n'idini muri rusange. Ibyo byabatezaga ibyago byo kuba bafatwa bagafungwa cyangwa se bakicwa. Niyo mpamvu uyu muryango wakoreraga mu ibanga rikomeye cyane. Mu ntangiriro za Illuminati, abanyamuryango bemeraga ko igihe cyari kigeze kugira ngo habeho impinduka. Ni nayo mpamvu bumvaga ko bagombaga kugira uruhare muri izo mpinduka. Adam Weishaupt yemeraga ko gahunda ye yari butware igihe kinini cyane. Ni nayo mpamvu yari yiteguye gutegereza. Uyu ni umunyamateka Herman Schattler. Change in society, in the church, kuzana impinduka muri sosiyete, muri leta cyangwa se no muri kiliziya ni umushinga utwara igihe kirekire. Adam Weishaupt yavugaga ko byashoboraga gutwara imyaka 200 kugira ngo imigambi ye ibashe kugerwaho. Mu ntangiriro zawo, umuryango wa Illuminati ukaba warakuze cyane ku buryo wari umaze kugira abanyamuryango bagera ku 200. Abenshi muri bo bakaba bari bamwe mu bantu bakomeye kandi bavugaga rikijyana muri sosiyete zo mu bihugu by'Uburayi. Abenshi muri aba bakaba bari basanzwe babarizwa mu wundi muryango ukorera mu ibanga witwa The Freemasons. Kimwe nko muri Skull and Bones, abanyamuryango ba Illuminati nabo basabwaga gushyira amabanga yabo hanze, ariko hari bamwe bitashimishaga. Ikindi nuko muri uyu muryango bahaga agaciro cyane urwego buri muntu yabaga agezeho. Uko twabibonye, kugira ngo ubashe kugera mu nzego zo hejuru za Illuminati, hari intambwe 16 wagombaga kubanza kunyuramo. Buri muntu wese winjiraga muri uyu muryango yagombaga kubanza kunyura muri izi ntambwe. Ni ukuvuga ko umuntu w'umutegetsi ukomeye cyangwa se umuherwe yashoboraga kwisanga ari munsi y'umuturage uciriritse. Ibihari bamwe bitashimishaga, ariko ntibyabujije ko uyu muryango wakomeje gukura kugeza ubwo abategetsi bo mu bihugu by'Uburayi batangiye kumenya ko uhari ndetse n'imigambi wari ufite. Ariko kugira ngo babashe kubimenya, umuntu yavuga ko byabaye nk'amahirwe. Mu mwaka w'1785, umwe mu ntumwa za Illuminati yarajyanye ubutumwa mu Bufaransa ari ku ifarashi. Iki gihe hari harimo kugwa imvura nyinshi ivanze n'inkuba n'umuyaga mwinshi. Uyu muntu yakubiswe n'inkuba maze arapfa. Polisi ije gutabara yamusanganye urupapuro rwanditseho amazina y'abanyamuryango ba Illuminati. Kuri ibi haje kwiyongeraho ko bamwe mu bari bagize Illuminati batangiye kuzajya bigamba ko bafite ingufu nyinshi kandi ko bashaka guhirika ubutegetsi bwa cyami. Amakuru y'uko abagize Illuminati bari bamaze kwinjirira inzego zo hejuru z'ubutegetsi ku mugabane w'Uburayi byatumye abantu batangira kugira ubwoba, ndetse abategetsi bashyiraho itegeko rihagarika burundu uyu muryango n'indi miryango yose yakoreraga mu ibanga, ndetse n'umuntu wamenyekanaga ko hakorana nayo yashoboraga gukatirwa igihano cy'urupfu. Adam Weishaupt wari warashinze Illuminati we yarahunze, ndetse n'ingufu yari amaze kugera zirashira. Ariko nubwo umuryango wa Illuminati wasenywe mu mwaka w'1785, nyuma y'imyaka 10 gusa wari umaze gukora, hari benshi bemeza ko ibikorwa byawo byakomeje, ariko noneho bigakorerwa mu ibanga rikomeye kurusha uko byari bimeze mbere. Mbere y'uko Adam Weishaupt ahunga, akaba yari yaratangiye kugirana imishyikirano n'Abanyamerika. Yewe binashoboke ko Illuminati yari yaramaze kwinjira mu nzego zo hejuru z'ubutegetsi bwa Amerika. Umunyamateka Herman Schattler akaba yarabashije kubona ibaruwa ebyiri Adam yari yarandikiye Benjamin Franklin wabaye perezida wa Amerika, aho yamusabaga uburenganzira bwo gushinga koloni ya Illuminati mu gihugu cyahawe izina rya Elysium. Elysium rikaba ari irindi zina abanyamuryango ba Illuminati bahaga Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gusa nta bimenyetso bihari byerekana igisubizo Benjamin Franklin yahaye Illuminati. Ariko nanone kuba izi baruwa zihari, ubwabyo bituma hari benshi bemeza ko ubwo umuryango wa Illuminati wasenywaga ku mugabane w'Uburayi wahise wimurira ibikorwa byawo muri Amerika, ndetse unagezeyo ubasha kwinjirira inzego zo hejuru z'ubutegetsi bwa Amerika. Abemeza ibi bakaba bashingira kuri ya noti y'idolari rimwe twavuze iriho ibimenyetso bya Illuminati. Usibye ishusho y'igihunyira, ijisho rireba hose ndetse n'inyenyeri 16, kuri iyi noti usangaho kandi imibare 1776. Ni ukuvuga umwaka umuryango wa Illuminati washinzwemo. Hariho kandi amagambo y'ikilatini Novo Ordo Seclorum, ni ukuvuga amagambo asobanura ngo The New Order of the Ages, ni ukuvuga ngo ubutegetsi bushya bw'ibihe byose. Uyu ni wo wari umugambi wa Illuminati,
Kuri iyi noti usangaho kandi imyambi 13 ndetse n'ishami ririho imbuto 13. Umubare 13 ukaba ari inzego 13 abanyamuryango ba Illuminati bagombaga kunyuramo kugira ngo babashe kugera ku rwego rwo hejuru ruruta izindi, aho bamenyaga amabanga yose y'uyu muryango. Ariko si ibimenyetso biri ku inoti y'idolari rimwe birahagije kugira ngo umuntu yemeze ko Illuminati ikiriho kandi ko kugeza uyu munsi ikirimo gukora. Ntabwo abantu bose ariko babyumva. Uyu ni Robert Hieronymus, umuhanga mu mikoreshereze y'ibishushanyo. Sinemera ko imiryango ikorera mu ibanga ifite ingufu cyangwa se n'ubushake bwo kuba yafata igihugu runaka maze ikakigira akarima kacyo ikagikoresha ikishaka. Ahubwo igihari ni uko hari abantu cyangwa se imiryango ikoresha ingufu z'amafaranga mu kuzamura inyungu zayo bwite. Abategetsi ba Amerika nabo ntabwo bemera ko imiryango ikorera mu ibanga nka Illuminati ifite ubushobozi nk'ubwo bayitirira. Ku bijyanye n'ibimenyetso biri ku inoti y'idolari, bavuga ko ntawe bihuriye na Illuminati, ko ahubwo bifite inkomoko mu mateka ya Amerika. Urugero ni wa mubare wa 1776. Uyu akaba ari wo mwaka Amerika yatangarijeho ko ibaye igihugu kigenga. Ariko nubwo bimeze gutya, kuba umuryango wa Illuminati warigeze kubaho mu myaka isaga 300 ishize ni ibintu bizwi na bose, naho kuba ugihari kugeza uyu munsi ni ibintu bidafitiwe gihamya ifatika. Tugeze ku musozo w'ikiganiro twari twabateguriye uyu munsi. Ni ikiganiro cyagarutse ku miryango ikorera mu ibanga, aho twibanze cyane kuri Illuminati na Skull and Bones. Ariko nk'uko twabibonye, ntabwo ari yo yonyine. Mu biganiro bitaha tuzavuga no ku yindi miryango ikorera mu ibanga, cyane cyane Freemasons ndetse na Rosicrucians. Ikiganiro cyari Inyanja Twogamo, njye ni Christophe Kivunge. Inyanja Twogamo.